pewa sifo de tango henimini kutaya siri ni maisika edifo witeka ravugana n'abantu yaremwe rasito pe edita do ben pewa yawaya sikango arabavuze ngo umuntu wese ugihumeka umwuka w'ubuzima henimini kutaya aravuze ngo iki ni igihe rarawe bone sasoma njye uwiteka amanutse pewa era sinima ndamanutse penimini kuta manutse mu bagabo hene paya sifo nje guhana manutse mu bagore hewa isiribini nje guhana rarawe bone sasoma manutse mu bakuru n'abato nje guhana pewa yawaya sikango kuko mwamenyereye enima isifo dobene sase aravuze ngo nje abantu bubaka la sitopedita dore nje abantu bakora amakwe hera siwi dibini dore nje abantu bari kwishimisha pewa sifonema kuko njye uwiteka manuye inkota yanjye era sifo odita rera webone sasoma haravuze ngo inkota yanjye iramanutse pewa yiwini mini gome naravuze ntimwumva narangurura ntimwumva ariko njye uwiteka lasi enimini kuta haravuze ngo nimunyitegure kuko nje gusura umuntu wese pewa era sifo dobene maisika rara webone sas nje gusura umuntu wese nje gusura umunyarwanda nje gusura umunyamahanga nje gusura isi yose pewa yawaya sinima hedifo dobenema kuko njye uwiteka imana nje gukubura ibintu bitagira umumaro enimanga yasika tobe ewaisifo holasi widibini haravuze ngo nimwitegure pewa sitopedita mwagiye mugira abashyitsi benshi ariko uyu munsi wa none pewa yiwinima witeka aravugana namwe munyiteguye kuko ndi umushyitsi mukuru kandi enima isika ntawe uzansubiza inyuma kuko narambiwe ibyaha rasitope edita pewa yiwinikita rara webone sase witeka avugana n'abanyarwanda hewa isiribinifo ravuze ngo nimube maso henimini kutaye kuko njye uwiteka imana nongeye kubarindisha imbaraga zikomeye enima isikango dobene sasoma ravuze ngo urwego rwose waba urimo hewa isiribini senga ninimini kutaya kugira ngo njye uwiteka ngire ikintu nkora pewa era sifo hewa isikayigide musenyera abana rara webone sasoma musenyera iminja pewa era sifo kuva ku kwezi kumwe kugeza ku mezi 10 la sitopedita kuko umwanzi shitani azamukanye umwuka w'imfu mu bana batoya era sitopedita ngo henimini fowa rara wayasika hewa isiribini haravuze ngo kandi musenyere hera sitopedita abana b'abahungu kuva ku myaka inima 10 kugeza ku myaka 20 pewa yawa hera siwinima rara waya sitope hedi wisasoma heniminima witeka rara webone sasefo haravuze ngo kandi musenyere abana b'abakobwa rasi eniminifo abiga n'abatiga peniminifo rara waya siribone kuko dore shitani ateje indwara z'amayoberane bamwe bakikubita hasi bandi bagasara rasi ribinima haravuze ngo nimube maso kuko njye uwiteka uwo mwuka mukumirisha ewa enimanga rara webone saso hedididinima rasi widibini hidi hinimini kuta hera sifo haravuze kandi ufite inzu wese ayisengere pewa enimanga rasi widifo dobe enima kandi musengera abagore batwite pewa yawaya siri kuko shitani hagurukijwe no kubatera akabakuramo imbuto yabo rasito pe edita rasi widibinima rara webone sasoma hayawa ya siribinima henimini fowa haravuze kandi mwihana ibyaha mufata umwete wo kwiyeza rara webone sasoma abasubiye inyuma mwongera mukanguke
abari gusambana muva mu busambanyi, pewa yiwinima haya wayabone maisi, abari mu macakubiri, abari kujya mu bapfumu, pewa editango hayiwikaya gome, abarozi mubireke, rasito pedita, kuko njye Uwiteka manuye igitsuri cyanjye, rasini minifo, pewa editango, rarawe bone sasama, hene paya sirigo, hene minikuta, aravuze ngo mbigirijeyo umwanzi ukomeye waruje kubahungabanya. Eni manga ya sifo ndamukumiriye, pewa ya waya sikango tobene kita, kubera ko njye Uwiteka rarawe bone sase hari icyo navuze mu Rwanda. Ewa ya waya siribin hini mini kita tobe ewa hari ikintu nkoze, rasito pedita ndemyemo amashimwe ku bantu benshi banyubashye. Rasito pedita nje gusoza amasezerano y'abantu bantegereje, nje guhanagura amarira y'ababarira. Rasito pedita nje kubakuraho hewa erasinima bamaze igihe barira. Hari ibintu nje gusobanura, hari abo nje guhanagura amarira, hari abo nje guhemera, pewa sito pedita, hari ababwiye ngo ni nje herasi widibinima kuyeho impfu z'amayoberane. Pewa yawa icyo nshaka nuko mwihana mugasenga kandi mugakiranuka, kugira ngo njye Uwiteka sohoze byinshi kuko ari byo narakora. Rasito pedita harabwa ngo kandi hiri wini minifo, igihugu cy'u Rwanda cyongeye kwifuzwa. Rasi widibinima heni mini kutaya, haravuze ngo ibihugu byinshi bigiye kubikubita imbere rarawe bone sasama, kugira ngo igihugu higirane nka paradizo, wararamo ibintu bikomeye kandi nyirize mu benshi. Ewa yawaya sitope herasi widibin, dore ndakizamuye mu bihugu by'amahanga rarawe bone sasama, dore rwose nonge kukizamura mu gihe bidasanzwe. Rasito pedita kuko nemayisika ntabwo kirifuzwa, ariko Uwiteka haravuze ngo abacyanduza ndetse n'abakigenza abo mbakuye mu nzira, kugira ngo babise abandi bashoboye kukibera amaso. Pewa enima tobene kitaya yawaya sikango hiri huni minifo rarawe bone sasoma. Uwiteka aravuze ngo ninjye ubarinze amapfa kandi akomeye, herasi widibini nongeye gufungura amasoko. Uwiteka aravuze ngo rasito peditaya, utanyubaha ndetse utagendana nanjye muri iki gihe cyanjye, njye Uwiteka Imana ngiye kugenda mukura mu nzira. Rasi widibinima, iki gihugu ndagikunda rarawe bone sasoma, kandi ngifurifuye rikomeye. Haravuze ngo navuze ko nzagikirizamo, nzanemasika, nzagikoramo ibitangaza. Haya waya siribini heni mini kutaya, muzacumbikira benshi kandi muzatwikira benshi, kuko njye Uwiteka Imana mbereye maso abayobozi bacu. Rasito pedita pewa enima rarawe bone sasoma, rasi widibini hewa isikango shenima igome rarawe bone sasa edita pewa sifo onima. Haravuze ngo niyo mpamvu umuntu wese atetaye cyari cyo akwiye kunyumvira kandi agahora yiyeza umunsi ku munsi, kuko nemanga nimba ntinze urupfu nirutinze. Pewa era sifo dobeni maisi rarawe bone kitaya hayasiri binifo. Ngaho nimusenge, ngaho nimubere maso, abana banyu mubere maso, nemaisi edita, kuko njye Uwiteka Imana nongeye gutanga ihumure kandi nongeye gutanga umunezero. Rasi widibinima, icyo Uwiteka ashaka, dore hari amahanga ninze rarawe bone sasoma, herasi fone manga rarawe bene kitaya, kubera ko njye Uwiteka hari ibyari byasamye ariko mbumbye iminwa. Uwiteka arababwiye ngo iki ni igihe cyo gusenga, titaye ku cyurico. Pewa ya waya siri, waba uri umunyamahanga, wane wasitope, waba uri muri Afurika no mu mahanga ya kure, Uwiteka aravugana nawe, arakubwiye ngo niwirate ubutunzi n'icyurico, kuko njye Uwiteka nongeye gukora cyane imirimo n'ibitangaza ku banyu bana banyizera. Arababwiye ngo rero igihe cyanjye kiraje,
kugira ngo njye Uwiteka ngaragaze kwera kwanjye. Kandi Uwiteka aravuze ngo manuye icyubahiro cyanjye, kandi ntabwo nzagiha undi. Sinzagiha ibishushanyo, kuko nje kurimbura ikintu cyose cy'igishushanyo cyabumbwe mu gitaka, n'icyabumbwe mu ifeza, n'icyabajwe mu giti. Aravuze ngo icyo cyose kije kuyongera imbere yanjye, kuko njye Uwiteka Imana manuye igitsura cyanjye, manuye uburakare bwanjye ku banyabyaha bazashya, ndetse bibagirane bamere nk'umukungugu. Lasito pedita pewa enima isika rarawe abone sasoma lasiwidi binima. Ngaho nimusenga, umuntu wese asenge kugira ngo anyegere cyane. Hewa siri binifo. Aravuze ngo niyo mpamvu abanjye ndabazi, kandi bari ikimenyetso cy'amaraso y'umwana wanjye Yesu Kristo, kandi ntacyo bazaba, nta nama isifo, kuko mbatwikirije imbaraga zanjye. Lasi eniminifo rarawe abone sasoma ni wisas edita. Nongeye gukuraho byari bije guhungabanya kiremwa muntu cyanjye naremye. Ariko ngo aravuze ngo umuntu wese w'umunyabyaha azaba barabyiteka, kandi umubabaro we ntabwo nzigera mwumva. Pewasi nimanga, nimunyitabe hakiri kare, kandi mwumvire ijwi ryanjye, mutangire mwihana ibyaha. Abasambana babireke, abakuramo inda babireke, mwabakobwa mwe mukuramo inda mumureke, mwebwe mufite ubwibone nimubireke. Raro wa bone sasama, murambwira ngo mbakorera amakwe, abandi ngo mbaha abagabo, kandi nyamara mwitira ngo muri abakobwa, kandi mufite abagabo musambana nabo. Pewasi nimanga, raro wa bone sasama, abagore benshi bafite abagabo, bafite abandi bo ku ruhande babaha amafaranga bayawaya siri, namwe mubireke. Lasito pedita peniminifowa, kuko njye Uwiteka Imana niwe isasemanga hayiwiri bane. Ikirenge cyanjye ntago muzagicika, kuko nze gucakira kandi nje gukoza isoni arawa ya bonema abiyita abanyabwenge bise. Lasito pedita, niko mvuganye namwe ibyo. Hewa sikaye gome, aravuze ngo namwe mwabagabo mwe nimuve mu byaha, nimureke gusinda. Rarawe abone sasama, nimureke ibiyobyabwenge, nimureke kunywa itabi. Namwe mwabagore mwe pewasi nima, nimuve mu bibi. Rarawe abone kitaya, kuko njye Uwiteka Imana hewa sikaye gome nje gwemba no guhana. Pewasi nimanga hedi winiminifo. Rarawe asika, hari umunsi umwe hewa sikaye gome buzira ntibuke. Pewasi topedita, niko Uwiteka avuze. Hari umunsi umwe ijoro rizamanuka, mugategereza umucyo, nyamara mukawubura, ariko ku bakiranutsi bukaba bubona. Lasi enima hedi wisasoma, nabahaye igihe cyanyu eniminifo wayigome, mwaragikoresheje haya wayasirimba umunezero, ariko igihe cyanjye kiregereje kugira ngo nanjye nze ngikoreshe. Lasito pedita, yamwe abaguye nimwongere mubyuke, namwe abankoreraga nimwongere muhaguruke, mwongere muve mu byo murimo. Abaririmbaga mwabiretse, abahanuraga mwabiretse, ababwirizaga mwabiretse, abahanzi mwabirambitse. Uwiteka avuze ngo nimuve mu byaha, mwongere mugende, mujye insengero zifunguye mu nkorere, kuko njye Uwiteka Imana rarawe bone sasoma nze kubarana namwe. Lasito pedita pewa enima isika, haravuze ngo waba uri umuganga, vura abanjye neza, ko nzakubaza ubuganga. Rarawe bone sasoma hewasi editango, waba uhagaze mu rukiko urimo uraburanisha abantu imanza, herasi widibini, nuziburanishe neza ntaho ubogamiye, utariye ruswa, kuko njye Uwiteka aho uhagaze nzakubaza. Pewa yiwinima ayiwiri sasoma herasi topedita, waba uri umwarimu, nukoresha impano neza nagwaye, tagize uwutaza, udakora ibyaha. Rarawe bone sasoma muri ako kazi, kuko njye Uwiteka nzaza nkakubaze. Lasito pedita, waba wicaye mu biro, waba uri umuturage ukora muri leta, Uwiteka aravuze ngo wibuke ukuntu wicaye muri ibyo biro, umbwira ngo Mana amashuri nzayarangize, none winkoze isoni, kuko njye Uwiteka Imana manuye igitsure cyanjye. Pewa yawa heniminifo lasiwidi binima. Rarawe bone sasoma, icyo mbashakaho ni ugukora ibyo gukiranuka, niko Uwiteka avuze, kandi mugakunda kubabarira. Kandi umuntu wese wahize imihigo lasini minifo ayihigure,
kuko igihe cyo guhiga indi kirageze. Lasito pedita, kuko njye Uwiteka nimenifowa manutse nk'uko agaca kamanukira umushwi w'inkoko. Rara wabone sasoma, kuko amanukiye abanyabyaha. Rara wabone sasoma, ubu nimasigaye gome. Aravuze ngo uwemera kumva azajya ibyiza by'igihugu, ariko uwanga akagoma inkota yanjye izamurya. Nikakanka k'Uwiteka kavuganaga namwe ibyo. Amen. Mane w'umugisha bantu mwese mudukurikiranye, hanyuma mukomeze mwiyeze, mukomeze muwe maso, mukomeze musenge, mukomeze mwegere Imana, mukomeze mureke ibyaha, kuko Uwiteka Imana araje kandi ntabwo atinze. Muhore mukenyeye, amatabaza yanyu hore yaka, niko Yesu yabwiye abigishwa, mumere nk'amaja bategereje shebuja igihe agarukira avuye mu bukwe. Hanyuma rero mwirinde kandi umuntu wese abane mahoro n'undi, musabane imbabazi, muhuze imitima, musenga Imana. Ikibazo cyose waba ufite Imana izagikemura, urwego rwose waba urimo, aho waba wicaye, waba uri mu biro, waba uri umuyobozi, waba uri umuyoborwa. Imana irashaka ko abantu bubaha Imana, bagasenga, bakihana ibyaha, bakava mu bibi, kugira ngo tuzigire mu ijuru. Uwiteka abampera umugisha. Reka dusenga Imana kugira ngo Imana ibarinde. Mana, mu izina rya Yesu, topa erasinima edita dabene rarawe yasikango sheni mayigome, turagushimiye ko uvuganye natwe. Waravuze ngo abo ukunda urabacyaha ukabaha n'ibihano. Rinda u Rwanda, urinda amahanga, urinda isi yose, kugira ngo umwuka uri guca abantu intege, umwuka uri kunaniza, umwuka uri gukenyura abantu tukubise hasi. Ahubwo Mwami Yesu, reka usuke umwuka wawe wera kugira ngo tuve mu bibi. Urakoze kubyumvise. Rengera abantu bawe mu izina rya Yesu. Amen.